Ariko wowe ufite mama wawe ufite umuryango urimo. Reka mubwize ukuri.
wagendana n'uyu muswera John. Umva none ushigamba ufite mana yanjye. Meni nyine ubuzima aho kujyanye n'ihujya gusa nagize inshuti mbere. Agabanye nawe. Ujye usoma gake. Ntaje se wabona abakire. Ubwinda yawe yakunaniye. Niko bajya bavuga. Nase wowe uzima gake. Kuko inkoni zazakwica nawe unyura mu mere yazakwica. Wese kuzima kandi uziko ari ikibazo. Ntaziguhanye. None se sa mafaranga ubumpa. Genda kugwe iki cyambere ni kashi na bindi. Yee mba numvuri no kumbwira umwanda. Eh. Reka nkureka da ariko nushaka kugabanya uko wazana saramu uranwa nkabona wasaza basi se nyirukana mu kabari sinkagenza ya uzanye uza ariko ngiye nuko ivugira nani kugira ngo ugire inama wenda ugabanye so nayo nimeti aho kugabanya kwasama banifuza kuba nahinduka ariko ufite kugenda nabizo inshuti zireke zireke uzabaca amabanje ntabwo kubakati uzabiva hari uko bagushyizeho urugumo Icyo bituruguma ariko anifuza kuba n'Amerika ariko mutugendana mana icyo kibazo uko natangiye kubwira cyane abisubiramo ibyo tubyihorere ntacyo ariko naye ni kugira nyine kubwire wisubireho pe kuko uva hano wasinze nyimbo dujira no mu rugo nibyo bijya binyoro ariko nko nabikubwiye uri aho meri yewa aho basa amafaranga yakura imba mbono uzugafata inzoga zikase zikazi iyo ubizina genge umva ikibo igenge nije yiburirisha ibintu buzana nge nanga n'umuntu nabwira ikintu aho kaza ibigambo bidafwe bitameshe umva ngo ge uri no kumbura kubura no kumbira basa ati wenda ngiye kugabanya ufumbira ibintu bidashinga bitanabyinawa Sanje ndifuza kuba nahinduka ariko abo tugendana kiritse mbacitseho nabo ehe Sujya ibuka uriya usiko sinumushungira ko atari mama wawe ari umuntu wagufasha kuri nyine mane turepe kurengera tukwagiza ngaho ni video ari njya ku gucyo ngiye uri kusubiza mu buzima none no shano ku nkoma keza wi sire uko ari kimunzi ari uko ari ki nacyo mugende esko marumva utabyumva Baba na bitunguranye ni uwera wa mugisha ubundi umugore wa mugisha ariko ndamukunda aha nanjye ubwanjye simbizi subundi gukuva mu gitondo igihe yagende ataraza aha ko nagahindira kaje ndamukumbuye di baba rero no kuri ndamukumbuye sha nyine nanjye nari ndaho sanswe narwaye inkorora ariko nagahindira Isoje kugura imiti cyangwa ukajya kwa muganga bakaga. Ndabanjaye umva nkubwira wowe. Kakazi. Yawe umva. Ura mobe boss ngo ni kambanda ngeza. Ko kambanda yabaye ate. Angeza ha. Ubwira kambanda arashaka iki se kandi? Numuzi so buraye abwe sinabikubwiye. Cyangwa nawe akazi ntugakora neza niyo mpamva bagushyira. Umva si nkubwira akazi ndagakora uko bikwiye ndagakora. Pe ko nshoboye ndagakora. Kandi aya nashima ko nkora neza ariko ubwire ngo ni ndaya butwe. Sikamba ndaba uziko umugore wengiye muzi Eza burya ajya n'umugore agira umugore Nabyo nari Akoma aba Siko agira umugore akabashurashura kuri Abagore bararushye pe nk'umugore akambanda koko mana Yewe Mana igiturinda None se ubuwe mu kazi urateganye gukora iki niba akambanda meze gutya Njye ndashaka kuva muri kare akazi niba ruko bimeze Sisi reka mu ntakomvamo urumva none se urumva ntabwo nkavamo akazi ndagakora cyo shaka n'amafaranga urumva kwitwara neza se ko atari kwitwara neza byo ndabizi nabo urashaka ko kambanda gushuka ugahindura ibintu ntagashobora kunshuka ahubwo ikintu mushaka aho mvuze ukuri ikintu nshaka kuko bikomeje kuriya uri amugabo yazagiza abana benshi benshi cyane urumva ikintu nshaka cyambere nshaka nyirizina uri amugabo ndamufundisha Aha, no bishobora zabikora abantu bafite amafaranga si gukambanza za mu. Amafaranga se ni nzamufungisha kandi nzabikora. Eh, kamuza ni regime. Subunda amasaha ageza aha. Gihe twahere kwicangaho ubundi naje gukora iki hano. Ubu ngubu simba maze kubona ibyo abana banjye barya. Rega muganga yarakuntumye ngo wihanganye gatoya. Urasanga hari ikintu ndashaka kutubwira cyangwa hari izindi nama wowe ndashaka kutugira. Inama ziki? Wenda kuri cyacyorezo wambwiraga wenda cyagiye. Nge nta by'icyorezo kuko nzi neza ko nta sida ndwaye sinaguciye inyuma nta n'ikibazo nta n'umutima uncira urubanza. Kereka nimba ari uko wikekana yanda yango ni Diane. Ko mvuga indaya nkubuvuga se ntabwo ubizi neza ko mwaryamanye. Erega cyagiye. Maze kureba muganga nyine ambwira ko Bwira ngo cyagiye nyine nza arambwira ngo nyine
Mbega. Ngo nyine iki kutinda kuvuga ngo umutima urushaho kundya. Ngo nyine amaze kumpima ngo ambwira ko nyine namaze kwandura. Ntibishoboka ntibishoboka ngo wanduye sida. Ntibishoboka we ntibishoboka. Mama yanjye ntabwo niki nashe gukora hangaha ntibishoboka ndibishoboka. Yokome. Ndasaka gute mada. Umuntu bigenze gute? Bigenze gute mugabo? Mubaze. Haguruka gukora cyo. Ntibishoboka mugabo yandekura. Yanguye no mugabo. Ntabwo shobora kubona hambiye sida ntibishoboka ngewe. Ntibishoboka rwose. Ntacyo cyo umwe umwe. Mugabo anguye no kwiye. Baho Neza, tujira ubuzima bwiza.